muraho neza ndabasuhuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu icyo munsi murabizi neza yuko ngende mbugizaho ibintu byinshi kandi byiza by'ingirakamaro mu buzima bwacu bwa buri munsi ndizera nta ushidikanya yuko buri wese ukurikirana ibiganiro ngende mbugizaho hari byinshi yiga kandi bizamubera kabando azishigikirizaho mu buzima gu muri isi cyangwa se mu rugendo rw'ubu buzima uyu munsi rero umva ngiye kubabwira ibintu bibiri udakwiye kwihanganira ku musore mukundana ngiye kwiganira n'abakobwa ese bakobwa ufite umusore uri kwiyumvamo muri iyi minsi mbwira ndabizi neza yuko hari rero ngiye kubwira ibintu bibiri utagomba kwihanganira ku mukunzi wawe igihe azaba bikubwiye umukobwa wese yifuza gukundana n'umusore mwiza kandi wuzuye kugira ngo amarane ubuzima bwe nawe yifuza kuba mu bushuti bushimishije umubano ubaha amahoro yo mu mutima nta muntu rero wifuza kugira umubano n'umuntu atazi neza kandi yumva ko igihe runaka byagenda nabi ndabizi ukomeje kugira amatsiko y'ibintu bibiri udakwiye kuzihangana ku musore ukunda igihe azaba bikubwiye bavuga ko umunwa uvuga ubwinshi bw'umutima niba rero uri kumwe n'umuntu utagukunda by'ukuri uzabimenya mu magambo ye ku bakobwa bafite abasore bakundana nabo rero dore ibintu bibiri udakwiye kuzihanganira igihe umusore ukunda azabikubwiye icya mbere ndakuyoboye nubwo ibi bikunze kubaho abahungu babwira abakunzi babo cyane cyane mu gihe cy'intonganya cyangwa se bari gutongana ariko ni gute umusore ashobora kukubwira ngo ndakuyoboye kuba uyoboye ntabwo bivuze ko udakunda ariko ujya gusa naho uri muri urwo rukundo ku mpamvu yawe iyo ari yo yose niba iyo mpamvu ibuze cyangwa ishize uzamureka umusore ukunda kubwira umukobwa ati ndakuyoboye igihe cyose bujyanye amakimbirane nyine akamwereka ko ari nk'umuyobozi we ari iki kuba muri mu rukundo ntabwo bivuze ngo umwe ni umukoresha wundi cyangwa umwe ni umuyobozi wundi hoya muri mu rukundo ngo mwishimane mwuzuzanye mugirane inama mbese urukundo rwanyu ruryohe igihe rero umusore azakwereka yuko akuyoboye nshuti yanjye azaba ari mu rukundo nawe kubwo impamvu runaka igihe izabishize cyangwa sibuze azakureka yigendere nk'umukobwa uzi ubwenge iyo umuhungu akubwiye ko akuyoboye ni ukuvuga ko yakwirukana igihe icyo ari cyo cyose ikintu cyiza ushobora gukora ni uguhita utandukana nawe kuko byumvikana ko amaherezo azagushengura umutima ntukemere ko hagira umuntu ubana nawe kuko ari we wenyine uyobora kubera ko bisaba ibirenze ibyo nshuti yanjye ntuzajye mu rukundo cyangwa se ntuzatindane n'umusore mu rukundo igihe azakureka yuko akuyoboye nshuti yanjye iyo uri mu rukundo ushaka kwishima ushaka umuntu nyine uguhangayikira umuntu nyine ukwereka ko ari kumwe nawe agushyigikiye akwereka ko ari umuntu w'igitanga kidasanzwe ariko wa muntu umera nk'aho ari umukoresha wawe akakuyobora akagira gute ehe aha ntabwo mbizi gusa uwo muntu uzatandukane nawe ntuzatindane nawe mu rukundo kuko bizarangira agushenguye umutima icya kabiri reka kungenzura umusore akimara kukubwira ngo hagarika kungenzura ugomba kumenya ko ibendera ry'umutuku rimaze kuzamuka abahungu benshi babwira abo bakundana kureka kubagenzura cyangwa se kureka kubiruka inyuma babikora kuko bashaka ko abakobwa bakundana nabo babaha amahirwe yo kubaca inyuma niba umuhungu agukunda koko ntazakubwira ibyo bintu ashobora kubikubwira cyangwa se kukubwira ayo magambo gusa niba aguca inyuma cyangwa se ashaka gutangira kuguca inyuma mu gihe kizaza ushobora kwikiza cyangwa se kuzasanga amagambo mabi bitewe n'uko nyine yakubwireka kungenzura igihe uzabikora rero nshuti yanjye uzasanga akubwira n'amagambo utatekerezaga yuko yakubwira rero igihe umusore azakubwira tumva hagarika kungenzura uzamenye yuko ashaka gutangira kuguca inyuma cyangwa se deje yatangiye no kuba yanabikora rero dore ibintu bibiri udakwiye kuzihanganira ku musore kabone niwe wamukunda gute niwe waba ufite urukundo rungana gute ntuzihanganire
uyu musore kukubwira ngo hagarika kungenzura cyangwa se ngonda kuyobora ibi bintu uko ari bibiri umusore nabikubwira uzahita utandukana nawe uzahita uva nawe mu rukundo ndabizi neza nta gushidikanya yuko ibi bintu mutajyaga mubiha agaciro ariko guhera uyu munsi nawe uzakore igenzura urebe urebe umusore mukundana namuka kubwira ngo hagarika kungenzura uzitonda ushishoze uzasanga hari abandi bakobwa yatangiye gutereta wakoze kubana nanjye rero mu kiganiro cy'uyu munsi ndagushimiye cyane ntugende udakoze like share comment and subscribe